Ugira ngo ni nakumva, ugira ngo byo birabamo. Uravuga cyane. Mumbabarire, ntabwo nzongera kujya kwiba ijoro ryose. Ubundi wabitewe n'iki kugira ngo ugende wambaye ubusa? Ntabwo nabiteye. Imbabazi zanjye, ntabwo nzongera gusubira. Ngaho. Ni abaturage mwe, mbasabye ko ntazongera kujya kwiba. Mbasabye imbabazi. Mbasabye imbabazi ko ntazongera kujya kwiba. Ubwo nibyongera nanjye kuri finale bizaba byarangiye. Wafashwe sangahe? Saa 8. Saa 8 z'iki? Z'amanywa, za nijoro? Za nijoro. Bari kumwe nande? Nanjye jyenyine. Wowe wagiye kwiba kwande? Kwa Mahirane. Ubwo niwongera bizagende bite? Ni finale, ubwo nyine bizaba byarangiye, igihano nzaba nikwiye. Ubwo uvuze ko utazongera imbere y'abaturage? Ntabwo nzabyongera. Cyangwa tumubabarire cyangwa tumujyane nende? Ubwa mbere ni mumubabarire, niyongera. Niyongera bazamwita. Ni ubwa mbere. No. Ntabwo yigeze amanumira se hejuru y'inzu ya ntuza? Wenda si ubwa mbere by'uko twabuze. Ibyo wenda twamuha imbabazi, nawe iby'ubwa mbere Ariko reka mubyihorere. tumubabarire. Tumubabare. Ariko ubundi wari usanzwe ujya kwiba wambaye ubusa cyangwa eh? Ubundi wabaga wambaye? Mbese uburyo tekinike wayikoreye iki? Wumvaga Ibyo wabikoreye iki? Wabikoreye. Ntabwo uzabyongera? Ntabwo nzabyongera. Mwese mwa baturage, uyu mujura tumuhe imbabazi. Tumubabare. Ababyeyi b'abadamu Hano ntawagutuma. Iyo usubiye. Ati: "Mwana we, nzanira iki?" Ngo wemere.